Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi b'Agasusuruko TV. Nk'uko bisanzwe tubagezaho ibiganiro bitandukanye, ariko uyu munsi tukaba tugiye kubagezaho umugani w'Amagorwa, Intare na Bakame. Kera habayeho umugabo akitwa Amagorwa. Yari atunze inka, intama n'ihene. Umunsi umwe yahura inka ze araziragira. Igihe cy'igicamunsi kigeze, intare iraza iti: "Yewe wa mugabo we, izi nka uragiye ni izande?" Magorwa ati: "Ni izanjye." Intare iti: "Uranzi?" Magorwa ati: "Sinkuzi." Intare iti: "Uzi ko abantu muri inkozi z'ibibi? Uzi induru yanyu ya nijoro mwateraniye hamwe mucanye ibishyito ngo intare irabatera, none ngo ntunzi?" Magorwa arumirwa, ubwoba buramutaha, areba hirya no hino, aremera ahabera urwaje. Intare iti: "Umva wa mugabo we, ndareba wahutswe, hitamo gupfa cyangwa kuzajya umpa itungo igihe nishakiye, cyangwa kuzajya umpa itungo igihe ndishakiye." Magorwa ati: "Nemeye kujya nguha itungo ushaka." Intare irongera iti: "Umenye kandi ko nugira uwo ubibwira nzakwica." Intare ifata ikimasa irakijyana, Magorwa nawe acyura izindi. Ageze imuhira, umugore aramubaza ati: "Cya kimasa kiri he?" Umugabo ati: "Cyazimiye, nagishatse ndakibura." Nyamugore ati: "Cyazimiriye mu zindi nka, niba hari abo mwaragiranye uyu munsi, ubwo kizaboneka ejo." Umugabo ati: "Ibyo byihorere, ni ibyanjye." Umugore ati: "Nta mpaka tujya, nibarizaga." Ya ntare nayo ibigira akamenyero, aho ishakiye ikajya itwara imwe muri za nka. Umugore w'Amagorwa nawe bimubera urujijo, kuko atamenyaga aho izo nka zizimirira, kandi yabaza umugabo we igisubizo kikaba ko inka yazimiye. Amagorwa abura uko yabigenza, kandi inka zari zigiye kumushiraho. Yibera umunyabyago, araharirwa, aranyukirwa. Bukeye Magorwa ahura na Bakame. Bakame iti: "Ariko wa mugabo we, ko umaze iminsi warazuherewe, ni ukubera iki?" Magorwa atekereza Bakame uko byagenze. Bakame iti: "Uwagukiza iyo ntare wazamuhemba iki?" Magorwa ati: "Icyo ushaka cyose." Bakame iti: "Uzajye undeka nirishirize utwatsi mu murima wawe, kandi uzandinde imbwa zawe." Magorwa ati: "Ibyo nabyo ndabikwemereye." Bakame iti: "Maze uzabohe umugozi ukomeye, ufate intorezo yawe, ugende nk'ugiye gututira ibiti mu ishyamba. Uzasanga intare yaguteze, izakubaza impamvu udaheruka kuragira aho ishobora kwifatira inka yayo nk'uko mwabivuganye. Nzaba ndahirengeye, ibibazo nzakubaza uzajye ubisubiza, kandi ntuzagire ubwoba ngo umvuge mu izina." Magorwa abigenza nk'uko Bakame yabimubwiye. Afata umugozi n'intorezo aragenda. Intare imubonye irishima cyane, iti: "Ikaze mboga zizanye! Ubu se kandi urankizwa n'iki ko wishe amasezerano?" Igihe Magorwa ataragira icyo asubiza, Bakame irahangaza iti: "Mbe Magorwa we, urajya he?" Magorwa ati: "Ndajya kwasa inkwi zo gucana." Intare iti: "Uwo ni nde uguhamagara, Magorwa we?" "Ni umuhigi nyamuhigi uhiga inyamaswa z'inkazi." Intare ibyumvise igira ubwoba, iraryama. Bakame irongera iti: "Mbe Magorwa we, nta ntare wigeze ubona cyangwa wumva yivuga?" Intare iti: "Vuga ko ntayo wabonye, nta n'iyo wumvise." Magorwa ati: "Ntayo, ntayo." Bakame iti: "Mbe Magorwa, icyo kiryamye imbere yawe ni igiki?" Intare iti: "Vuga ko ari igishyitsi cy'igiti." Magorwa ati: "Ni igishyitsi cy'igiti." Bakame iti: "Ese hari igishyitsi cy'igiti kigira amaboko, amaguru, umunwa ndetse n'amatwi?" Intare iti: "Vuga ko ari igiti barimburanye n'imizi yacyo." Magorwa ati: "Ni igiti baranduranye n'imizi." Bakame iti: "Niko se Magorwa we, ko wambwiye ko ujya kwasa inkwi zo gucana, wahereye kuri izo?" Intare iti: "Vuga ko iki gishyitsi gifite ibishami byinshi utabona uko ugitwara." Magorwa ati: "Iz'iki sinabona uko nzitwara." Bakame iti: "Magorwa we, mbwira niba byakunaniye nze ngufashe." Intare irakangarana iti: "Vuga ko bitakunaniye." Magorwa ati: "Wikwirirwa uza, ndabyifasha. Ariko ko nduzi ufite umugozi, wawuhambirije icyo gishyitsi, hanyuma ukikorera ugataha hakiri kare." None waza guhura n'intare byagenda bite? Niba kandi byakunaniye umbwire nze ngufashe." Intare iti: "Mubuze ye kuza hano." Magorwa ati: "Igumiraho ndabyishoborera." Intare iti: "Mpambira vuba." Magorwa afata umugozi ku ntoki agira ngo ahambire intare. Bakame iti: "Ariko Magorwa urakora nk'abana. Nuhambira igishyitsi nk'icyo ashyiraho umwete kandi agakomeza kugira ngo bidahambuka. Niba kandi byakunaniye umbwire nze mbikore." Intare iti: "Mpambira cyane nk'uko uriya mugabo abyifuza." Magorwa ahambira ya ntare arayidanangira ku buryo itashobora kwinyagambura. Bakame iti: "Warangije?" Magorwa ati: "Narangije." Bakame iti: "Magorwa we, iyo umuntu amaze guhambira igishyitsi nk'icyo afata intorezo agakubita akacyahuranya kugira ngo arebe ko imigozi yahambiriye ikomeye koko. Nakubwira iki rero?" Magorwa afata intorezo no mu gahanga k'intare ngo po! Arongera ngo po! Abigira gatatu, intare arayicaye ikirarya. Bakame iraza iti: "Magorwa rero ngukijije umwanzi, ahasigaye ni ukwibuka bya bihembo byanjye." Magorwa ati: "Narabikwemereye, n'ubu ndabikwemereye." Magorwa ageze iwe atekereza umugore we uko byagenze, amubwira ko amahirwe ye ayakesha Bakame. Bukeye Bakame ijya kwa Magorwa ayiha ibihembo byayo, itaha inezerewe. Iti: "Ubundi rwose ineza ikwiye kujya yiturwa indi. Uhawe igisaruhande ntiyiture ikinono cyangwa se amagufa. Si njye wahera, hahera umugani." Tubibutse ko ari umwe mu migani tubategurira twifashishije inyandiko ndetse n'ibitabo bitandukanye tuba twashakishije kugira ngo tubashe kubagezaho ibikubiyemo byagira icyo bibungura ku Gasusuruko TV. Turagushishikariza nanone gukanda subscribe kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro tugezaho uko tubishyize kuri.